Iyi ni inkuru dukesha bagenzi bacu bari mu gihugu cya Kenya, baba babashije gufatanya natwe, ndetse na za Uganda. Ntabwo ari Kenya gusa. Abana bagezweho n'ibizazane by'inzu cyangwa se bagezweho n'ibizazane by'ubukene. Aba ni abana bafite abarimu babigisha ndetse banabatoza. Murabona ko hari umumama uri Reka mbanze mbasuhuze, bakunzi ba Beriki TV, mbifuriza amahoro n'ibyishimo, mbifurize kugira urukundo ndetse n'ubumuntu mu bantu. Njye tubana muri iki kiganiro nitwa Stone w'Abanyarwanda. Nafashe urugendo mu gihugu cya Kenya, ubwo nahasangaga imiryango itandukanye, ubwo nari ngiye guhagarara umuryango wa Beriki Foundation uri gufasha abana kurya ndetse n'indyo yuzuye. Hari bagenzi bacu bahari dukorana muri uyu muryango kugira ngo dufatanye kugira abana bagira imibereho myiza itandukanye. Ni abana bababaye kandi bateye ubwoba, ndetse ubona ko bafite agahinda. Iyi ni inkuru twakoranye njye na mugenzi wanjye bita Aki Aniki, ni Umunyakenya. Nababwiye ko kuri Beriki TV tuzajya dutangira inkuru cyangwa se tugakorana urugendo. Iyi miryango twafashe umwanzuro kugira ngo tuyifashe, kuko twabonaga ari abana baturutse mu bice bitandukanye kandi abana bakennye. Hari ababyeyi bahari babashije kwitanga, dufata umwanya wo guteka, ari byo tuzajya tubereka uburyo twabikozemo. Muri Kenya bishimiye umuryango wa Beriki Foundation cyangwa se Beriki TV muri rusange, abanyamuryango bayo bose bayigize. Aba Banyakenya bafashe umwanya wo kudushimira, ndetse abana babonaga ko bishimye. Ibi ni ibikorwa tugiye kujya tubagezaho bya buri munsi. Hari abana bafite ubumuga butandukanye. Twahasanze umwana ufite ubumuga buteye ubwoba, tuzamubereka mu biganiro bitandukanye. Beriki ni umuryango wavuye ku izina Beriki, ndetse n'izina abantu mwakunze muri benshi. Ni umuryango urimo abantu twiyemeje gufasha aba batishoboye, abangaba badafite bakirengera. Twishimanye n'abana bitandukanye, twishimana nabo mu ngeri zitandukanye, ndetse n'igikorwa twakoze tugikora twishimye kandi tunezerewe. Ngewe namwe bishobotse twafatana urugendo, noneho tugakurikira ibyabereye muri uyu muhango. Sinzi icyo navuga cyangwa nababwira. Njyewe namwe ndabizi ko dukunda gufatanya, tugafatanya urugendo rwo kugira ngo dufashe aba batishoboye. Hari icyo ufite nawe ushobora kudutera inkunga yo kugira ngo tuzongere gusangira n'aba bana, wayicisha ku rubuga rwa Beriki Foundation cyangwa nimero ubona aho hasi. Hari abantu benshi bajya bibaza: se ibi bintu bikorwa gute? Nta kundi uretse kwitanga n'ubushake bwo gukora igikorwa cy'urukundo. Aba bana bishimye, kandi ni abana twamaranye igihe kinini, ni abana twamaranye iminsi 4 turi kumwe nabo mu ndyo zitandukanye, gusangira nabo bitandukanye. Twabahaye imyenda ndetse twabahaye ibintu byinshi cyane bitandukanye. Aba ni abana bishimye, ndetse bamwe mu miryango yabo, ndetse hari umwe mu bantu wemeye kuba yakubaka inzu y'aba bana bagomba kujya bahuriramo, nabyo tuzabibereka. Uyu muryango Beriki Foundation ni umuryango ufasha bamwe bantu batishoboye, ndetse namwe mufite ubushake ndetse n'ubushobozi twafatanya namwe. Iyi ni inkuru dukesha bagenzi bacu bari mu gihugu cya Kenya, baba babashije gufatanya natwe, ndetse na za Uganda. Ntabwo ari Kenya gusa. Abana bagezweho n'ibizazane by'inzu cyangwa se bagezweho n'ibizazane by'ubukene. Aba ni abana bafite abarimu babigisha ndetse banabatoza. Murabona ko hari umumama uri kugaburira aba bana. Njye wabagezagaho iyi nkuru nitwa Stone. Reka dukurikirane urugendo rw'aba bana, ndetse turebe bimwe mu bikorwa by'aba bana. Njye namwe twafatanya, kandi hari icyo twakorera isi, ndetse hari n'icyo twayihinduraho. Reka mbifurize kugira urukundo ndetse n'amahoro. Inshuti ya bose, inshuti y'Abanyarwanda ndetse n'Abanyafurika muri rusange. Nshimirana umuryango wa Beriki Foundation ukomeje gufatanya n'abantu muri rusange kugira ngo basangire nabo, ndetse kugira ngo bagire bamwe bafasha bamererwe neza. Njyewe namwe ubuzima burakomeza. Reka mbabwire ngo Uwiteka akomeze kugendana namwe. Ufite igitekerezo cyangwa icyo ushaka kutubwira, watubwira nta kibazo, maze tugakurikirana uyu muhango cyangwa se iki gikorwa dukomeje gukora. Njye namwe hari icyo twakora dufatanyije.